the heart of content. Muri studio za TV na Radio 1 turi kumwe na Aime Muyombano, ni impuguke cyangwa se afite impamyabushobozi hanitse muri politike mpuzamahanga n'iterambere ry'isi. Twamutumiye kugira ngo aze tuganire ku nkuru zimaze iminsi zivugwa muri politike y'ibiyaga bigari cyangwa se akarere k'ibiyaga bigari. Ni inkuru zijyanye na politike ndetse zirebana n'amatora. Amatora mu Rwanda yararangiye. Kuri uyu wa kabiri rero hatahiwe amatora yo muri Kenya, niho batahiwe gutora umukuru w'igihugu. Amatora rero yo muri Kenya ubona ko akunze guteza ibibazo mu baturage, bayafiteho impungenge bavuga bati ashobora guteza impagarara. Ni no muri urwo rwego usanga nko muri iki gihe abanyamahanga barimo kuva muri Kenya basubira iwabo, bafite gahunda yo kuzagaruka nyuma y'amatora. Mubona wenda ziriya mvururu zari amatora yo muri Kenya zaba ziterwa n'iki nkamwe nk'abantu mufite impamyabushobozi hanitse muri politike mpuzamahanga? Murakoze cyane Mbabazi. Sina Kenya honyine n'ibihugu byinshi mu inosi cyangwa se muri mugabane w'igice cy'ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere. Wenda na bimwe mu bihugu byateye imbere tukunda kubibona, ugasanga mu by'ukuri biragoye cyane kumva kugereranya cyangwa se kumva neza imbaraga z'ijambo dukunda gukoresha demokarasi ubigereranyije n'ubuzima bwa buri munsi bw'umuntu cyangwa bwa wa muturage. Ikenshi rero ikibitera ni iki? Icya mbere nkatwe tugikunda gutangaza theories cyangwa se umurongo mugari wa politike mpuzamahanga cyangwa se theory twigisha. Akenshi muri politiki bavuga yuko igihe cyose umurongo mugari w'igihugu udasumbye cyangwa se utayoboye ibyifuzo by'abantu runaka muri ako gace cyangwa mu cyo gihugu runaka, igihugu byanga bikunze kirangira gifite kudahuza. Kikarangira rero habayemo kudahuza, abagira ingaruka ni rubanda nyamwinshi cyangwa abaturage bacya gihugu. Rero nkuko wari ubivuze wenda Kenya n'ahandi, ntekereza ko itora cyangwa se kwiyamamaza no gutora turacyabirebera mu murongo umwe cyangwa se mu mutaka umwe. Ariko kuri twebwe nk'abantu bareba kuri cyangwa se tugene no mu myumvire yacu, dutekereza ko amatora ni ikintu cyiza cyagahaye umuturage cyangwa nyiri wa mugenerwa bikorwa ari we muturage gutekereza kure n'ibyishimo byinshi no kumva ko hari ikintu kidasanzwe agiye kwakira kizamufasha gusubiza bya bibazo yarasanzwe afite kugira ngo ubuzima bwe bwa buri munsi bukomeze gutera imbere. Uko niko tubona mu matora. No kuvuga ngo uwakwiyamamaza uwo ari we wese dukeneye kumva kugira ngo atorwe nuko agira imigabo n'imigambi ifasha wa muturage gusubiza ibibazo bye. Reka mba urugero kugira ngo byumvikane. Urugero wenda dufata urugero rufatika. Urugero wenda nta mirimo cyangwa se mfite ikibazo cyo kutabona akazi. Ngize amahirwe ngimbonye umukandida umwe unyereka ati rwose nuntora nimungire icyizere nzagaragaza imirimo. Murumva ko icyo kintu cy'imigabo n'imigamba anyeretse iragiye neza ikubise kuri cya kibazo ngiye nk'umuturage niyumvamo, biranyorohera cyane. Rero byakagarere byakabaye byiza ko igihe cyo kujya kumutora ngenda nezerewe kurenza uko ngenda ngaragaza kutahuza. Rero kugira ngo mubyumve neza mbihuze n'icyo navuze mbere, ibihugu nk'iby'abaturanyi wenda nka Kenya n'ibindi nkuko mwari mubibajije, ikibazo kihaba nuko usanga ntabwo umuturage yumva neza inyungu y'igikorwa agiye gukora. Aho kugira ngo acyumva ahubwo yumva neza inyungu ya wa mukandida runaka yifitiye ku giti cye. Icyo kigatuma umuturage atagaragara nka wa wundi ugiye gutangiza igikorwa, ahubwo akagaragara umunyemere ntiza amagambo y'amanyamahanga kubera ko y'u Rwanda aragora, akaza ari nka produit fini, nk'igikorwa cya nyuma cyo gutera ahubwo igikumwe gusa, ariko ibikorwa bigiye kuba nta ruhare abyumvamo. Icyo rero mu by'ukuri nicyo tugenda tubona muri bino bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere, aho usanga nk'umuyobozi usanga ameze nk'umwami w'ahantu waba abaturage, ugasanga inyungu z'umuturage ntizigaragara cyane. Icyo rero niyo mpamvu ubona n'amakimbirane aza,
kuko ngewe niba afite inyungu zanjye nzatanga uburyo bwinshi mpaba abaturage kugira ngo barwanye na wabo barwane na babandi bifuza nabo kwiyamaza kuko nzi ko inyungu zanjye nizo ndeba kurenza uko ndeba inyungu za wa muturage. Muri Kenya rero mu minsi ishize haherutse kwicwa umugabo Christopher Musando yarashinzwe agashami k'ikoranabuhanga muri komisiyo y'igihugu y'amatora. Ibintu Raila Odinga uhanganye na Uhuru Kenyatta avuga ko bishoboka ko ubiri inyuma ari Uhuru Kenyatta yishuriye umugabo kugira ngo hazabone kuko hibwa amajwi cyane ko ngo aya majwi azabarwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Mubona hari ikintu bizahindura wenda ku migendekere y'amatora muri Kenya uru rupfu rw'uyu mugabo? Murakoze cyane, kirahari munyemere ngaruke kuri iki. Sivuga ngo kizahindura, cyaranatangiye guhindura. Icya mbere icyahindutse kire mu bwoba mu bitwa ba nyiri igikorwa cyangwa abagenerwa by'ikorwa bifuza kugira ngo bihitiremo uzabafasha gusubiza bya bibazo byabo. Bimwe navuze kare. Nuvuga ngo niba hatangiye kubaho guhohotera umuntu runaka, hakabaho bamwe kwicwa, hakabaho bamwe kutafatwa neza, n'ubwoba butangira kwirema muri wa muturage wifuza guhitamo. Nuvuga ngo muri kwa guhitamo n'undi azahitamo yihishe. Muri kwa guhitamo kwiwe n'undi azahita afite ubwoba. N'ikimenyimenyi bamwe muri bo bazifuza kudatora. Impamvu ni iyihe? Bavuga ati ibyo bakoreye mugenzi wanjye ejo nanjye bitamberaho. Rero impinduka irabaho kandi ikaba atari nziza, bigatuma noneho ingaruka ndendero ni iyihe cyangwa ingaruka irambye ni iyihe? Nuko kwiherezo abari gutora ntabwo aribo batora. Abenshi burya kubera ubwoba bwamaze kubataha bagira ubwoba bakanga kujya gutora. Icya kabiri, n'abatora nabo ntibatora kubera ko bihitiyemo, ahubwo batora kubera imbaraga z'aba bakandida. Umukandida runaka nagira imbaraga kurenza uyu, birumvikana niwe uzatorwa. Umukandida runaka natanga amafaranga menshi, nicyo kintu natangire mvuga ati igihe cyose muri politiki turabyigisha cyane, igihe abaturage cyangwa agace runaka karusha imbaraga system y'igihugu cyangwa umurongo mugari w'igihugu, menya ngo nta terambere cyangwa se nta murongo urambye uzagaragara muri icyo gihugu. Hazabaho gusa abantu uduce tumwe na tumwe tuzakomeza tubaho neza, tuyobora igihugu cyangwa tuyobora cya kintu twise abaturage uko babyifuza. Rero ingaruka nguvuze zirahari. Cyambe n'iryo niterabwoba, nyemerera nikoreshe gutyo ngo iryo jambo. Icya kabiri, nta bwisanzure buhita bugaragara mu gihe batora. Icya nyuma, abakandida baba babonye amahirwe kugira ngo batangire bashinjanye. Icyo dukunda gukoresha za invisible hands, amaboko yihishe, nshobora gukoresha iki ariko mfite indi nyungu zanjye nkoresha kugira ngo bikunde. Izo rero ni ingaruka mbi cyane ku muturage, ntabwo ahitamo uko yifuza nuko ashaka. Kugeza ubu ngubu iyo uteze amatwi cyangwa se ugakurikirana ibyo bari abakandida bombi bavuga, umwe aravuga ati amajwi aramuka yibwe rwose bantu mukunda Kenya muramenye ntimuziba amajwi. Undi nawe akavuga ati uyu mukandida duhanganye ntabwo arimo abwira abanyagihugu ibintu bifite icyizere cyangwa se bibagaragariza icyizere cy'ejo hazaza, ahubwo ahora arebera Kenya ejo hashize. Wowe ukurikije wenda mu busesenguzi bwawe, aya mahirwe muri aya matora urimo kuyahande muri Kenya? Murakoze ubaje ikibazo cyiza cyane. Icyo gihe biraba atari ubusesenguzi, ahubwo biraba ari uko icyo bita amarangamutima y'umuntu wariho wese. Ariko ngira ngo twebwe akenshi amarangamutima ntabura nk'umuntu, ariko wongeraho no kuba byibura uvuga ati hari umurongo mugari wigishijwe kugira ngo utange igitekerezo ugendeye kuri wa murongo mugari. Rero mbere yuko njya ku marangamutima nayo aza kungora, mbisubize neza kugira ngo byumvikane. Icyo nemera, yaba Uhuru yaba Odinga, icyo abanyakenya bifuza ni umuntu wabafasha gukomeza gusoza no gushyira mu bikorwa ibyifuzo byabo. Nicyo abanyakenya bifuza, ni nacyo natwe ndetse n'umuntu wese ukunda ubumuntu akagira ubunyangamugayo muri we, agakunda agaciro, akubaha agaciro k'umuntu, ni nacyo yakwifurije undi wari wese. Kuko icyo wakwifuriza umuntu nuko atera imbere, nuko agira ejo hazaza, kurenza kuwifuza runaka watorwa nta nyungu zizagarukira wa muturage. Noneho kugira ngo mbihuze ubwo natangire ku marangamutima nayo ngayo.
nuvuga ngo kugira ngo bisubize neza yaba Uhuru yaba Odinga uwatorwa wese icyo abanyakenya bifuza n'uzabafasha gukomeza gushyira mu bikorwa ibyifuzo byabo no kubisoza. Icyo nicyo abanyakenya bifuza kurenza uko wabari wese yatorwa. Hanyuma akaza kuza cya kibazo wisubaza ari nacyo ntandaro ibibazo byose byahaba. Kugira ngo gisubizana na gisubije yaba byashokaga ngo Kenya izubake nko ku Rwanda unyemerese uko ndi umunyarwanda ariko ndashigikira uburyo system y'u Rwanda yubakitse ni byiza cyane. Mu by'ukuri twemeranye nawe Mbabazi yuko igihugu ntabwo ari icyambabazi gusa nta nubwo ari cyamuyombano gusa, igihugu ni cyacu. Igihe cyose Muyombano azumva ko afite ijambo rikomeye kurenza Mbabazi umenye ko icyo gihugu nta ejo hazaza gifite. Igihugu kizakomeza cyubakiye kuri Muyombano. Icyo rero nshimira ku Rwanda yo icyubatse system yari yarubakishitse. Ikimenyemeye kugira ngo bibone nuko abakandida biyamamazaga barubahanaga. N'uwageragezaga akagira ikintu kitari kiza akorerwa n'abitwa babayobozi yarabihaniwe. Kangahe system yoboye abakandida naho tubirebera. Kenya iramutse nayo nkuko mwari mubivuze kugira ngo bisubize neza niramuka ishize imbaraga nitubigeranya bino bihugu biri mu by'ukuri biratandukanye ku iterambere n'ibindi ariko iterambere rya mbere ni umutekano n'amahoro ya muntu. Rero uko cyateye imbere mu buzima busanzwe n'ibindi no mu rwego rwa politiki cyo guhinduka no mu rwego kwiyamamaza kugira ngo mbihuze neza ngira ngo amarangamutima ngira amaze kuyavuga kugira ngo mbihuze neza n'icyo warubaje cyangwa se nabishire kugira ngo bigaragare neza nuko Kenya ikomereze ku murongo yari itangiye kuko ikigaragara byatangiye nabi ariko byibura hari isomo bagiye bafata hirya no hino cyane cyane ku Rwanda ku buryo ubona hari igihinduka hari kiro kirahinduka. Impamvu kiro cyahinduka nuko nabo bamaze kubona yuko ntabwo ari umuntu ntabwo ari Muyombano ukwiye kuyobora system ni system ikwiye kuyobora baba kandida. Niba yobora rero hazaba umutekano umuturage azanezerwa nanezerwa azatora umuntu adakurikije ko ari Uhuru uzwi cyane adakurikije ko ari Odinga ufite amateka ahubwo akurikije umuntu wari we wese muri bo uzamufasha gukomeza gusubiza ibibazo bye bya buri munsi. Niko twe tubibona kandi icyo cyakabaye ko umuntu nyabwo ni ku nshuro ya kenshi rero ni ku nshuro ya kenshi Raila Odinga agerageza kwiyamamaza agatsindwa. Kugeza uyu munsi rero ntarimo kwemera ibyo ari byo byose bizava mu matora aravuga ati ndamuka nsinzwe amajwi azaba yibwe. Urumva ko naramuka atsinzwe ibyo kwemera amatora bitazaba birimo. Ese ubona Kenyatta waramutse atsinzwe uyu munsi mubona we yabyemera cyangwa aho ngaho hashobora kuzavukamo ikibazo nanone igihe Kenyatta yaramuka yatsinzwe? Ni ikibazo gikomeye cyane Mbabazi. Ari nacyo kibazo ku buryo aho kigeze ntabwo ari ikibazo ndetse cy'amahanga ahubwo ntekereza ko ni ikibazo cyakabaye kuba icyo dukunda gukoresha ndagikomeza nitiza amagambo y'amahanga ko burya amagambo y'u Rwanda afite ukuntu agira icyo dukunda kwita unilateral system cyangwa se umurongo w'igihugu indani ubwacyo. Ntekereza ko umukandida wese wiyamamaje hano muri kino gihugu dufate urugero kuri ababiri nkuko bivugaga hazamo ikintu kimeze nk'amoko. Buryo uvuza amoko kuri twebwe abanyarwanda ndabizi Mbabazi urabyumva cyane kurenza ko twe abanyarwanda twumva byinshi cyane tuzi ingaruka. Nta munsi rero iyo utangiye guca abantu mwibice nta munsi bigira ingaruka nziza nta na rimwe. Ariko wahaye amahirwe ukereka abaturage cyangwa ukereka rwa rubanda b'abantu inyungu ndende iruta cyane twa duce na ya moko babarizwamo ubahaye amahirwe abaturage ngo guhitamo. Icya kabiri gikomeye birumvikana umuntu ni umuntu. Nkunda kubwira abanyeshuri banjye yuko umuntu mugereranya nk'agahuru agashamba. Ishamba uraribona ishamba burya agashamba gato agahuru gatoya buri intari yije yisha muri kagashamba bwacyo kigendera kagashamba kakanuma haza agakwavu ni akanyamaswa gatoya kigira umutima mwiza nta kibazo kaba gakina kakisha muri rya shamba kagahuru naho kagasuka kagenda. Haza inzoka ikisha muri kagashamba naho igasohoka kigenda kagashamba karanuma karakira bose. Iyo haje n'umuntu ufite umuriro araza agatwika kagashamba kakemera kagasha uko umuturage komeza. Umuturage ni umunyamahoro
ushobora kumuzanira ibibi akabyakira kubera ko nawe wabimwigishije kandi wamuremye mu cyo kintu. So aba bantu rero baro bararema mbere y'igikorwa, kandi cyane cyane sibo baro barabagikora, ahubwo baro bakirema mu baturage, baro bararema urwango mu baturage. Nuvuga ngo siwe nka Uhuru, siwe nka mugenzi we Raila Odinga, baro barakibirema mu cyo kintu, barabizi bazo ukuri. Ega n'ikimenyimenyi abahanga mu bya politiki nibo bakunda kubivuga ati akesha abiyo barangije iyi campaign yabo baragenda bagahurira hano kuri hotel bagasangira icyayi, ubuzima bugakomeza. Ariko ninde ubabara, ninde wicundi? Ni wa muturage. Ntekereza rero ko iyi ni imwe muri strategy cyangwa system cyangwa umurongo ukoresha kugira ngo ukomeze, kuko ukanga gutsindwa ukirema mu mbere yuko nta mahirwe ufite. Ntekereza rero ko ntabwo ari byiza ku muntu ufite inararibonye nk'aba bagabo twemera twese twubaha utangira gukoresha amagambo nk'ayo, kuko ariho raremamo urwango b'abaturage. Ikindi baro bararemamo icyizere gike b'abaturage bazabahitamo. Bitandukanye rero, wenda ari nacyo za kumbaza umwanzuro nagatanze cyangwa inama nakagaragaje, ariko igihe ntari wakimbaza bitandukanye mu by'ukuri n'icyo umuturage yifuza ku mukandida uwo ari we wese. Wari ugikomojeho ni umwanzuro tugana ku musozo. Hanyuma nanone nk'umusesenguzi mu bijyanye na politike mpuzamahanga, tugereranyiriza amatora hagati y'ibihugu byo muri aka karere, ni ukuvuga u Rwanda, Kenya, Tanzania na Uganda. Utugereranyirize mbega uko ubibona. Akabazo keza cyane mbabazi mbajije, maze igihe nsubiza ahantu hirya no hino, ariko nyemerere nkubwire ko natwe bitwa ngo n'abantu bakunda kwigisha cyangwa se bafasha abagenzi babo mu gutangaza theories. Natwe ubwacu ntekeza ko bagenzi banjye bashigikira, ndavuga abarimu n'abandi, twarize cyane ku matora agiye aba hirya no hino, cyane cyane amatora abereye mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo abahanga bakabaye byari bigeze cya gihe cyo kutazongera tuvuga ati twishingikirije ku byo Karl Marx yavuze, ahubwo byari bigezeho kuvuga ati twishingikirije ku by'abarimu b'iki gihe banditse ku matora ya naya twabonye, kuko ibintu bigomba kugenda. Mu yandi magambo bishatse kuvuga iki? Mu busanzwe nugereranya ibi bihugu byose, iyo byiyamamaza bigaragaza yuko biro birazamura demokrasi. Ariko wagaruka ukavuga se burya demokrasi bivuga gushwanisha abaturage? Niba ari gushwanisha demokrasi, gushwanisha abaturage, ahubwo se ko ari bibi. Ariko wajya mu kuri kugaragaza ubusobanuro bwa demokrasi, ukumva ahubwo ni uburyo buha abaturage amahirwe yo guhitamo bishimye, banezerewe, kandi bagahitamo uzabafasha gukemura bya bibazo navugaga byabo bya buri munsi. Icyo umuturage yifuza, ntiyifuza ko mbabaza ufatiriya ntebe, yifata ariko umufashe gukemura ibibazo bya buri munsi. Bitandukanye n'ibyo abenshi dushobora gutekereza yuko demokrasi noneho ni uko uruhare rwanjye rugomba guhangana nawe n'abakugize, noneho hakagaragara demokrasi. Icyo rero kugira ngo bihuze cyane, ndagira ngo nkumenyeshe nubwo bitari byaba yuko ibyo nabonye mu Rwanda muri aya matora yabereye mu Rwanda ejo bundi muri 2017, ni tariki ntabwo ari yagera irenga cyane, kigiye kuba kimwe mu kintu abahanga mu bya politiki ndetse n'abanyapolitiki batandukanye bagiye kuzamukiraho bakagira u Rwanda kurushyira ahantu naho hadasanzwe. Mu yandi magambo narugeranya no murongo Tanzania iriho kugira ngo bihuze neza ubyumve. Burya mu bihugu muri Afrika bahanga abanyapolitiki bakunda kuvuga ati ufite demokrasi byiburi garagara, harimo Tanzania na Senegal yari irimo ye, ariko ejo bundi mwabonye ko nayo byatangiye kugarura bimwe nyine dusanzwe tumenyereye hirya no hino. Icyo rero kiratandukanye. U Rwanda rero ntekeza ko rukomeje gutya ni byiza ko rugiye kujya aho ngaho. Hanyuma mbihuje nko bavuze n'ibibana byo tubona muri za Kenya, Uganda, ntekereza tugaruka ku kintu kimwe. Amahoro yagaragara mu gihe cyose cyo kwiyamamaza n'amatora, ubundi nicyo umuturage yifuza. Nta muturage wifuza guhohoterwa, nta n'umuturage wifuza kubabara. Ariko igihe cyose umuturage atangira gutekereza guhohoterwa no kubabara, nyemera mbishyire mu byiciro bibiri. Akenshi wenda bishobora guterwa no kurambirwa.
akarambirwa kuko icyo yifuza, wibuke demokarasi, n'uzatorwa wese gufasha wa muturage gushyira mu bikorwa ibyifuzo bye. Bya byifuzo byiwe ntabyabona. Iyo atabibona rero ararambirwa. Arambirwa kubera iki? Kubera ko icyifuzo yagashize mu bikorwa ntago kibaho, igikunda. Ahubwo ingaruka nuko abiwe barakomeza bahohoterwa banapfa. Baricwa n'inzara, baricwa n'ubuzima, kuki nawe ntabyo ashoboye. Ahitamo rero, nicyo rya jambo wenda ritanzanye no munsi, ariko kugira ngo mubyumve mbihuze nicyo bita iyi mu gikunda kumva ngo iterabwoba. Buryo umuntu ugeraho gutangira gutekereza kwiheba, ujye umenya ngo buryo uzamukurikira ikibazo cyo kwiheba kwe. Ikibazo ahubwo ari kiri, hari impamvu yatumye agera aho ngaho. Kugikemura kwiza rero no kujya handi muri ya mizi, kurenza kuvuga ati wowe wakutangiye kuba ikihebe, reka tukugire gutya. Kukugira gutya asize abana arabigishije. Hari ibyo babona wa muntu, impamvu yatumye wa mubyeyi cyangwa wa muntu runaka akora icyo, nabo barabizi, bazakomerezaho. Ariko ugiye mu mizi ushobora gukemura byinshi kandi birebire. So ngaruke rero hano, abayobozi nabo batorwa, abiyamamaza, nibahindura uburyo. Bahindura uburyo, icya mbere nkuko mbivuze, uburyo biyamamarizamo n'amagambo n'imigabo n'imigambi bavuga byegere cyane umuturage, binamufasha umuturage gutera imbere. Icya kabiri, abayobozi benshi bo muri bino bihugu by'ibiyaga, bino bihugu twavugaga, abenshi bazi ko kwiyamamaza ari uguteranya abaturage. Niko demokarasi bayumva. Icyo nacyo nibagihindura, icyo turakizi, tukizi hirya no hino. Wenda hari bamwe bamaze kugira ubwo bunararibonye, ariko hari abandi baza ari tubita aba newcomer, cyangwa abantu baje ari basha, bakaza bavuga ati reka nze nteranya, reka nze mvuga iki kizatuma nanjye menyekana. Ibyo bitandukanye, twumvikane ko demokarasi ni ikintu cyose gifasha umuturage kugira amahoro no gutekereza ku iterambere rye, kurenza uko wabaho kurwana. Nubwo buryo tubitekereza kandi buzafasha, kandi nacyo cyanakemura ibibazo tugenda tubona no muri bino bihugu bya East Africa, cyane cyane mu biyaga bigari. Murakoze cyane. Natwe turabashimiye, murakoze cyane, Mbabazi. TV1